Aya ni ya mafoto mwifotoje igihe abana bakirwaga, abandi babatijwe. Yoo, ni meza cyane. None se uko mbibona, uru ni rwa rusengero nababwiraga rwa ADEPR mu Burunga mwaba mwarabatirijweho? Oh, yewe, ni rwiza rwose. Aba bana, aba ni ba bandi se b'amateka? Yo, umva, Imana yari yarabahaye, ni ukuri basa neza. Yo, ndamubona uyu uteruye se ni wa wundi w'amateka. Mbega abakobwa beza, mwari mwaberewe. Ndabonamo twa twana tubiri, kamwe k'amateka karya ahuriyeho n'ibibazo, ariko Imana irabarinda, ibagirira neza. Ni ukuri Imana ishimwe. Mwagize neza, muzajya mwibuka muyarebe, mwibuke ibihe by'umunezero wanyu. Ariko se aya mafoto amaze imyaka 3? None se ko nzi ko warwaye ku buryo bukabije, aha nkaba mbona usa neza, bimeze bite? Aha impamvu wari ufite agasura, nibwo wari uvuye i Kibagabaga bamaze kukubaga, bahagaritse fistule. Yego disi, aba ni ababyeyi banyu. Iyi ni imfura yanyu. None se, yewe, ni byiza rwose. Ukimara kuva Kibagabaga rero uhindura agasura, usa neza, nubwo harimo n'ibindi bibazo byinshi, ariko icyo wabonye kivuyemo uhita uriyakira. Imana ishimwe. Ariko aba bana, yewe, nimurebe namwe, ni ukuri kose aba bana bari bameze neza we. Murabareba, inkurikirane karya k'amateka n'uwo bakurikirana, aba bana bameze neza. Reba mama we, wababonye? Imana izabaha umugisha. Yo, nawe nimurebe, ni ukuri Imana izabaha ubugingo. Muzakunde igihugu n'abatuye igihugu, muzakunde itorero, muzakure mukunda Umwuka Wera. Barebe disi we, mva n'abuzukuru banyu, ndahamya ndashidikanya ko ibi birori mwari mwagize rwose bazabibona. Aha se ko mupfukamye? Yo, ndabona abayobozi b'itorero banyu. Ibi bintu ni byiza. Yo, iyi ni ya mfura yo yari iri kuva muri Yorodani. Yego disi, ibi bintu ni byiza. Yewe, ni Yesu wabivuze koko, kandi icyo yavuze cyose kizasohora. Uyu ni ikirondamfura, uyu ni wa musore. Yewe we, nta muntu wabimenya, ni ukuri. Mubyeyi, komera, ihangane, nta joro ridacya. Ni ukuri, nubwo uhagaze mu bihe bikugoye, ariko jya ureba, usubire muri aya mafoto, wibuke kuri uyu munsi umunezero wari ufite, nubwo wari ubabajwe n'ubundi, wari ufite ibindi bikubabaje, ariko ujye ureba kuri aba bana wishime, uhereze Imana icyubahiro kubera ko bafite. Reba abakobwa basa neza rwose, wagira ngo Imana ibakamira mu kanwa. Yewe, ntiwamenya ko ari abawe. Ariko ngaho nawe bareba, namwe Abanyarwanda, Abanyarwandakazi n'abo hanze y'igihugu, ni ukuri Imana irarera kandi irarinda. Aba bana mubonye ababyeyi babo, ni ukuri ntimwabimenya. Urebye imibereho babamo, ni ukuri ntiwabimenya. Reba iyo mfura, mama, iyo mfura yabo. Ibi bintu ni byiza rwose. Mbega ababyeyi, mbega ababyeyi, mwaba muri kwakira certificat. Ibi bintu ni byiza rwose. Aya mahoro muzayahorane. Yego yego, dore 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 mama we. Iyo, ariko hari ikintu mbisabiye. Mujye mukomeza mukurikirane iyi channel bita Imbata TV, izajya irushaho kugenda ibagezaho ibintu byinshi kandi rwose binejeje. Mujye mubakurikirana kenshi, mukora kuri ako kantu gatukura kugira ngo bijye bibageraho vuba vuba bitabagoye. Murakoze cyane, natwe tuzaguma kubashakira ibyiza, ndetse turitegura kubagezaho amateka y'ubuzima bw'aba bantu bwose. Harimo nk'ubuhamya, harimo inyigisho zikomeye, abazabireba bizabafasha rwose. Kandi mujye murushaho mu by'ukuri kwizera, mukomere ku Mana, kuko Imana ishobora ibintu byose, nta kintu cyayinaniye. Mujye musenga n'abadafite urubyaro, mujye mwihangana. Murabona natwe twarabyaye kandi ntacyo turi cyo, namwe Imana izajya ibaha abana.